Uriya muryango warutwa na gereza. Eh? Ishwi? Aha. Urarutwa na gereza, umuryango mubi nk'uriya urutwa na gereza. Ca urimo abadayimoni, urimo indaya, urimo abasazi. Ca Imana. Ngaranshakaye. Ngaragushaka. Are, akara, shwi. Naramugerageje bishoboka. Wabonye kuru namugerageje nkamuvuza ngira ngo azisubire. Birangira nyirukanye n'umukobwa baranyiruka. Oya, ntabwo yakisubiraho, ntabwo bishoboka. Eh? Ntabwo yakisubiraho. Reka. Uriya. Nge rero narakaniye, naranutse ubu ngubu. Ngaha ni inkwavu zanjye. Ni inkwavu zanjye zonyine ubu nizo mbana nazo ziranshimisha iyo zibonye. Inkwavu zingurira umupira, inkwavu zingurira inkweto, nta ibindi nabisize kuri uriya mukobwa no ku mugore. Nzabana n'inkwavu zanjye. Hey, ye dore agashya, dore umuganga uvura abandi ntibakoremo, nta wundi ni muganga Kivumbi. Waba warabaswe na zimwe muri zino ndwara zikurikira: igifu, umwijima, amibe, kwikinisha, kurangiza vuba, abagore babuze imihango, umugongo udakira, umwingo, kubyimba amaguru, amarozi y'amahuhirano. Ese wa mugore we waba warazinzwe ntubimenye? Hehe, igisubizo nta kindi, gana muganga Kivumbi. Ukeneye ubundi busobanuro, hamagara nimero ziri kuri screen yawe. Oh yes, reka nongere nguhereze ikaze aho dukurikiranye ku Igeno Media TV, muri kumwe na Nyashyo Rwanda urwanya bwakazamura isho rya Rwanda sika mutono sase nimugora saa matera gake cyangwa sambe undi wicare ku Igeno Media TV wirebere byinshi byiza tuba kwagutegura. Umwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito, ndagusaba kora subscribe mbere wawe kora ndetse nawe kuzana kwinyanga usaba cyane kujya sharing ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye zimaze iminsi mwingenga. Ngusaba cyane kunyandikira muri comment kugira ngo ndebe icyakunze itakuze, kugira ngo menye ngo nongere iki cyangwa se ndagabanya iki. Reka nguhereze ikaze uri muri Amerika, zibura Afrika, Australia, wari mu bihugu by'ubuturanyi, Uganda, Burundi, Congo, Kenya, Tanzania, ndetse nawe uri imbere mu gihugu, amajyepfo, amajyaruguru, uburasirazuba, uburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali. Reka nkubwire ko uburyo ugenda utwigaragariza impano yo mu ijuru izajya ibiguhera umugisha. Maze iminsi nkubwira ngo gira neza wigendere, byanga byakunda neza uyisanga imbere, kandi neza y'umuntu niyo imutera gukundwa. Mugani wa Theo bose babireba, gira neza, ngire neza, tugire neza, maze tugire isi twifuza kandi izira amakimbirane, inzangano ndetse n'intambara. Nibyo byaba byiza cyane, kuko iyo urebye neza ubona abantu ubwabo aribo bazirangiriza iyi si. Ndi kumwe na muzehe rero, ndi kumwe na muzehe, nagarutse hano mu rugo nari nsanzwe mpazi, naje mwabonye ikiganiro nagiranye n'umugore we, ndavuga nti rero reka nze musabe uburenganzira muzehe, bimeze bite, ndaje ngo tuganire. Cya gihe ubushize sinabonye uburyo tuganira neza, umbwire ukuntu wavuye mu mujyi wa Kigali ukaza ukagera aha ngaha, umbwire none uburyo uri kubaho muri ino minsi. Cya gihe narihutaga, noneho nanjye nkugezeho icyifuzo cyanjye cyangwa se ubutumwa bwanjye bampaye. Ahubwo se ko numva uri utagiye kuvuga ngo umugore? Oya, ntawe, icara hano tuganire, ntawe. Nyashya kuri inshuti yanjye, ibi by'umugore utagiye kuvuga cyangwa ari hano hafi? Ntawe uraha, tubuze we, ntawe uraha, ntawe uraha ngaha rwose. Reba ukuntu urabona ubusize, ukuntu wansize, urabona ko niyubatse, natangiye kwigurira n'utwenda cyane rwose. Ibi by'umugore bireke rwose, bireke byihorere. Oya, nyine ko Kero cyanongere mpunge ngende. Oya, nta byo guhungura. Abantu barampahamuye byararangiye. Oya, nyine urahunga iki? Ndahunga umuryango, ndawuhunga pe. Ndagenda pe. Nta byo guhunga umuryango. Ndawuhunga pe. Umuryango umwe ufite abadayimoni bangana kuriya. Oya, nta byo guhunga umuryango. Niba wagira nabo kwa ryangombwa, ndawuhunga ndakanyaga. We nta byo guhunga umuryango, uriya n'umuryango wawe, ni inshuti zawe, ni abana bawe, ni umugore wawe. Rero ntabwo mpamya ko aka kanya ari wowe wo kubata mu bibazo. Uriya muryango warutwa na gereza. Ishwi? Aha, urarutwa na gereza, umuryango mubi nk'uriya urutwa na gereza. Ca urimo abadayimoni, urimo indaya, urimo abasazi. Ca Imana. Ibyo ngibyo nyine ndabyumva, sibyo? Ibyo ndabyumva kandi cyane, sibyo? Ariko ntabwo nawe ukwiye guhita ubyubakiraho aka kanya ngo ubishyigikire, ubihereze intebe, sibyo? Nabihaye makabyara. Urambaza ngo nageze hano? Nakubwiye ko uriya mugabo twari dufunganywe. Cyagiye ntorongera uriya mukobwa nyirukanye. Cyane. Wese ko wari umbwiye ngo ugiye kwa murumuna wawe, nagera kwa murumuna wawe nkagushaka nkakubura. Reka kwa murumuna wanjye nawe nasanze bitakunda. Wahabute n'abagore b'iki gihe, wahaba kabiri usaba ugira gute, ntacyo uhaha. Nahisemo naguhitaye n'umugabo Nyagasambu, uno mugabo utuye yego, ndamutekerereza ambwira ati ejo twarabanye muri gereza, ngwino ngwaho kuba cyane. Angira inama, urabona ko maze kwiyubaka nubwo nkirara mu nzu imeze nka wesi, ariko niba dore amatungo nifitiye amatungo hariya cyane. Urabona ubushizeho niguriye agapira kazima cyane rwose. Nuko naje aha ngaha nkuraho telefone. Mpindura simukadi n'amazina narayahinduye, ubu nitwa Kanyamasha. Neza cyane, nitwa Kanyamasha, sinkitwa Regisi. Reka ntibagiye kumbona rwose, bazongera kumbona wenda na meze nta n'umuntu wo muri famille yanyu se muvuga? Nta n'umwe. Mvugana n'abaturage baho ngaho bampa ibiraka nkajya kubahingira. Yego. Ubundi bakampaho nahirira utwatsi tw'inuza, nibo mvugana nabo. Yego. Gusa nta wundi muntu mvugana nabo. Buriya nawe nanze kwishyiraho ngo utazampamagara, kuko navugaga ni ntacyo impuheze wajya kuba ukabona arabazanye. Ntabwo ngiye nakora ikintu utampawe uburenganzira. Nabukwimye pe. Ntabwo bishoboka, ntabwo nakora ikintu utampawe uburenganzira. Hano uri ni ubuzima bwawe, ufite ibyawe uri gutegura cyane, ufite ibyo wahunze, ufite n'ibyo wasanze cyane rwose, sibyo? Hano nta muntu ntesha. Nimba warasanze amahoro, wasanze amahoro, ni amahoro, sibyo? Nimba warasanze umutekano, wasanze umutekano, sibyo? Nta mpamvu yuko rero njyewe urumva naza kukuzanira ibyo udakeneye cyane rwose. Reka sibashaka. Njyewe rero buriya kwihererana ibintu bijya bingora, uraza kumbabarira kuri icyo kintu. Hanyuma ubivuge se? Oya, ahubwo narabivuze ko nakubona. Yababa data we, baba we, ndagiye ndagiye hakiri kare, reka njyane hakiri. Oya, wicara tuganire. Ndagiye pe. We nyumva, ndagiye ngaho tuganire. Ariko mu kuvuga ko njye nakubonye, ntabwo negeze mvuga aho uri nahuba kubayeho, sibyo? Urumva ko ibyo bintu ari ibintu bibiri. Waba niruka hakiri kare, wasanga ari hariya. Oya nyine ukwirukanswa n'iki? Ntese ubundi ko nta ugize. Abantu bamwe bari oya, nimba bari bafite impungenge z'uko ushobora kuba warapfuye, z'uko ushobora kuba unafunze, z'uko ushobora kuba warabuze burundu, izo nazikuyeho mbabwira ko uriho, nanga kubabwira ahantu uri. Ikintu cya mbere bansabye ko ngomba kugira ute kumbona se kuguhuza nabo. Madamu wawe niwe nabibwiye, arambwira ati mfasha ungirire neza. Uriya mudayimoni. Oya nyine nyumva, basi uzamuze nawe, uzamubwire ko mukunda, uzamubwire ko mushaka, ndagupfukamiye ndakwinginze. Ngaranshaka ye, ngaragushaka. Akara naramugerageje bishoboka, wabonye kuru namugerageje nkamuvuza ngira ngo azisubira, birangira nyirukanye n'umukobwa baranyiruka. Oya ntabwo yakisubiraho, ntabwo bishoboka, ntabwo yakisubiraho. Reka uriya njye rero narakaniye, naranutse ubu ngubu ushobora no kubabona nkiruka nkanyanyagira. Oya ntabwo wanyanyagira, waba bahunga kizari ufite ideni. Nzavuza induru ko natewe, nzavuza induru ko natewe. Yarambwiye ati rero ngiye genda umbwirire uwo musaza, yansabye ko nahita nguhuza nawe ako kanya. Ati oya, yansabye ko naguhuza nawe mukavugana mukaganira. Naga ati rero njyewe ntago uriya musaza naguhuza nawe. Muramubwiye ko wambonye? Namubwiye ko nakubonye kugira ngo nkureho ikintu cyitwi amazimwe yuko ashobora kuba wumva ko wapfuye wagize ute. Namubwiye ati njyewe narakubonye. Abahinde se ukabwira ko wabonye undi muntu ukajya ugasanga atari. Ahubwo wowe uraza kumpa permission, uraza kumpa uruhushya rwo kuba ntazaguhuza nawe. Umuzana se ngo mumarire iki? Muvugane. Ngo afite ikintu ashaka kukubwira atashatse kumbwira. Ntabwo byakunda. Ntabwo byakunda, ngiye uzancungira hafi, nzanurira hano hejuru, nta muzamenya ahantu ndi. Nukurira hejuru nkajya mbacungira hafi. Tudashaka kugaragara. Barampemukiye. Barampemukiye n'abahendahenze biranga birananira, barampemukiye. Ntabwo nshaka kugaragara. Nzibera aha ngaha n'inkwavu zanjye. N'inkwavu zanjye zonyine ubu nizo mbana nazo ziranshimisha iyo zibonye. Inkwavu zingurira umupira, inkwavu zingurira inkweto, n'ibindi nabisize kuri uriya mukobwa no ku mugore. Nzabana n'inkwavu zanjye. Nta kindi kintu kindi ushaka. Nzibanira n'inkwavu zanjye, nizo zimpa amahoro, nizo ziza ubwenge, abandi bose ni ibigoryi. Inkwavu zanjye ziza ubwenge kubarenza, nizo zinshimisha zonyine. Handi n'umwana wanjye yakoze ubukwe akanga kuntumira nabyaye mbere, zibanira n'inkwavu zanjye. Noneho ngo yihuje na wa mukobwa wanjye neza neza. Ariko se ubona ari iki umuryango wanyu mugomba gukora kugira ngo basi wongere usubirane ubu umuryango mwiza ushimwa n'Imana? Abantu sinzi ko bakisubiraho, bari abantu barangiritse, barangiritse mu mutwe, ntabwo bakisubiraho bari abantu. Reka da, bameze nabi. Bameze nabi, ntabwo bazisubiraho. Ubu uko ubona bakisubiraho. Urabona nkawe ungira inama nahura nabo gute? Ko bakangiza ibyo, ko bakangiza ibyo nagezeho. Ntabwo mbakeneye. Oya ibyo byo ndabyumva, sibyo? Ariko mugomba guhura mukareba ikintu mugomba gukora kandi cyanyacyo. Cyane kubacungira kuri. Ni ukubacunga. Njyewe yarambwiye ngo ngufashe mufashe mukugezeho muvugane nzakugeza haba narinje ngo umpe uburenganzira ko ndeba ntari bubuguhe. Urabona nabuguha ubu ngubu, urabona nabuguha ntabwo bishoboka, nzahunga ahubwo keka ni mu ntungo wenda mugasanga ntabwo nzirukanka nimuzamenya aho mba, ahubwo ngiye zansasura hano nabaga uburibwa inyamuzanye nzambukira hejuru y'inzu nzasanga ari dushe gusa maze ndebe ko muzamenya aho mba. Rero muze ngiye buri kintu hari ikintu mba numva kizima wakora kandi kikagira inzira. Abizi ko nihangana ufite ubushobozi bwo kuba watunga umugore ushaka, ufite ubushobozi bwo kuba wasubirana n'umugore wawe mu gihe waba ubyumva unabyiyumvishijemo, cyangwa ubona bw'ujya ukagira ngo n'amafaranga simba nyafite mu mufuka yo kunywera urwagwa simba nyafite. Oya nyine ibyo ndabyumva, unagurishije inkwavu ebyiri ndayafite, ibyo nyine ndabyumva. Yego nditsimba nkaceceka, yego niyatsimba kure kugira ngo bayanyiba hasi ndagura akagufuri abihorere bihore nzabanze niyubake bazaze niba babona nanjye nariyubatse neza. Ibyo ngibyo kwiyubaka urabona ndimo ndikwatagura. None se wowe umugore wawe mushyira uwego washatse kubonana nawe kuko hari icyo ashaka kugusaba, arashaka kugusaba imbabazi, uzanze uperereza wumve ko yihani nabyo kuza antesha umutwe wapi. Arashaka kugusaba imbabazi rwose, izo mbabazi shazi zihishe inyuma y'ibindi pe, zihishe inyuma y'ibindi bintu. Nta kintu mwavugana, nta kintu tuzavugana, nigendere none pepe bigendere. Naranutse ubu narahiye gusa, narahiye nta mikino ubu ngubu, nubwo nawe nkukunda ubu nzanye ibintu byinshi twaserera. Njye naba ndwana nawe se dupfe rwose pe, ariko nta mubyeyi urwana derera umwana wanjye, ariko numunzanira nzabasiriba neza neza, nzabasiriba cyangwa nzamuzana hano mwivuganire. Reka nakazi gosha, urashansubire muri gereza, urashansubire muri gereza, ntawe nkeneye. Narahiye narwaye inda umubiri wose none duhana ntangiye gusa neza. Oya tazansubiza mu buzima nanyuzemo. Rero mwabantu mwerekana itahire oyigendere ndagushwishwe muze yankurije bari abantu isuka n'agatebo. Ngende numva n'imvura imeze nabi. Nzabwira utena mwotsi. Utena mwotsi. Tibwoye huyu tutaka. Nzaguma mu nkwavu zanjye shaziranshimisha. Bazibona. Bani mbona tera imbere, baranaguza akamatera. Sawa reka nitahire. Kanitahire ubwo bindi abantu bazabibona wenda. Ejo cyangwa ejo bundi. Sawa ntaribi. Nzazo nanyorose ntaribi. Uzaze nguruka avuga bisa ujye korora. Sawa reka ngende sawa. Sawa mwa abantu mwe bye Imana bampera umugisha bye.